none mpaye ukaze kuri Batsbirav TV. Uyu ni umwe musa mumenyereye tugezeho ibiganiro bitandukanye. Ndi kumwe nanjye dohote uyumuhuye. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje nanone kubashima ukuntu mukomeza kubana natwe. Ndagarutse mu byigisho byiza by'ababanga y'urugo. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abantu mukomeza kugaragaza yuko turi kumwe n'ukuri. Turacyakomeza gutegura ibyigisho bifashije abantu benshi. Buriya mu mabanga y'urugo ikibazo kivuka cya mbere ni uko umuntu hari amakuru atazi. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi bashwana mu byanya n'amabanga y'urugo, mugabo n'umugore bakitana ba mwana, kandi mu kuri bose bicaye hasi bakiga ibintu byagenda neza. Tugiye kureba hamwe noneho nanone ikibazo n'igisubizo cyacyo. Bigenda bite iyo wifashe mu mabanga y'urugo, iyo wifashe mu gutera akabariro? Rero turifashisha ibitangazamakuru bitandukanye. Turifashisha ikintu cya mbere ni raporo ya Organisation Mondiale de la Santé yo mu 2022. Twifashishe igitangazamakuru cya passeportsante.fr, igitangazamakuru cya santemagazine.fr, igitabo cya Think and Grow Rich cyanditswe na Napoleon Hill, mu gice cyitwa Sex Transmutation, ndetse twifashishe n'umushakashatsi umuhanga witwa Sigmund Freud wavutse mu 1856 mu gihugu cya Czech Republic. Azwiho nk'umubyeyi wa psikoloji kandi yagiye yandika ibintu byinshi muri psychanalyse. Hari amakuru menshi rero nabonyemo mbona ko ari ingenzi kugira ngo abagabo n'abagore mube mubizi none ubuzima bw'amabanga y'urugo bugende neza. Twifashishije rero iyo Organisation Mondiale de la Santé muri raporo ya 2002 igaragaza neza yuko kugira ngo abantu bafite ubuzima bwiza ubijyanye n'amabanga y'urugo akunda gusa iyo umuntu afite ubuzima mu bigaragara umubiri wese ukora neza, afite ubuzima mu bijyanye n'imitekerereze, amarangamutima ye akora neza kandi aguwe neza muri sosiyete. Buriya iyo ufite ibibazo muri sosiyete buriya bijya byica imitekerereze noneho bigatuma amabanga y'urugo apfuba rimwe na rimwe. Hari igihe rero ufite ibyo bibazo byapfuta umugore wanjye niwe nyirabayazana cyangwa nawe ukumva yuko udashoboye. Mu kuri urashoboye, ibintu tugiye kwiga ntubiha agaciro rwose birakugendekera neza. By'umwihariko abantu mugomba guha agaciro ibi byigisho nongeye mbisubiremo ni abantu muba mugishaka mutaragira experience mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Umugabo n'umugore mugishaka abageni mwese ibi byigisho nzanye mbagira ngo mwebwe mufatire hafi kugira ngo mutazagira ibibazo mu myaka 40 na 50. Uyu munsi abagabo bafitengeje imyaka 40 bari guhura n'ibibazo byo gutera akabariro. Nigishije ikibazo kigaragaza ingaruka zigera ku mugabo n'umugore bamwe bahagarika gutera akabariro. By'umwihariko ku bagabo mubyibuke neza, abagabo benshi mumaze iminsi mumbaza ibibazo, inkoni y'ibyishimo igabanuka ubunini n'uburebure itari mu kazi ku buryo rwose ushobora kubona ko ufite umwanya w'ibanga nk'uw'umwana. Urumva rero nipfuwe kandi noneho ukabona urasoza vuba igikorwa n'igisoza iyo twita ejaculation précoce, ukabona nanone ufite ikibazo cyo kudatinda mu mabanga y'urugo buri gihe inkoni y'ibyishimo ikagwa vuba ndetse na prostate ikaba itagikora rimwe na rimwe za kanseri. N'abadamu nabyo bikaguko ubushake buragabanuka n'abagabo kandi buragabanuka ukurushaho kudatera akabariro buriya byica sisiteme y'amabanga y'urugo. Mu gihe ibintu ndimo bivuga ku munota wa nyuma muri video ujya kugusoza utabasha kubiha agaciro. Rero ibi bintu ni ukubyitondera. Rero bigenda bite iyo wifashe mu bijyanye n'amabanga y'urugo? Uyu Sigmund Freud rero navuzeho agaragaza neza yuko ukurushaho kwifata, ubwo tuvuze kwifata ku bagabo nibura usibiye umunsi umwe cyangwa se ibiri nkuyirenze. Abagabo bakunda kumara igihe kinini mu mabanga y'urugo mbese bakiri batoya bagira amahirwe nyine yo guhora bafite icyo kibazo cya ejaculation précoce, bagasoza vuba, inkoni z'ibyishimo zikagwa vuba, ubushake bukagenda bugabanuka. No ku bagore kandi nuko nguko. Niyo mpamvu rero niba tuvuze kwifata ntabwo ari cya gihe kinini twavuze, nibura umunsi umwe. Ikintu bimara rero ni uko
amatemba buzi muri prostate cyangwa muri vesicule seminaire aba ariho gukorwa noneho rero ko kwifata bituma none gikorwa mu bugiye gikurikiyeho amazi umunsi umwe cyangwa se biri wifashe gikorwa gikorwa neza kuko kari agasabo k'intanga kaba kuzuye ari amatemba buzi bivuze rero yuko rero ikintu cya mbere bifasha ku badamu bafite ayo mahirwe kwa bari kumwe n'abatware ariko bakajya basiba bifasha umudamu ko bigenda binakerereza iriya minsi azagira muri menopause ikerereza ubusaza bwiwe ariko ku bagabo rero iyo muhora mukerereza mbese mukabigira akamenyero hari igihe biba byarira amata nk'imikoni niyo mpamvu nushaka ko igikorwa gikorwa neza sibira nibura umunsi umwe cyane cyane kuri bano batoya ariko abashaje bageze ku myaka 50 yuko azi n'icuro irenze imwe ubu niba kwikururira indwara y'umutima hypertension cyangwa se arrêt cardiaque mu gifaransa kuba umutima wahagarara gwe rwo ndako abantu gutera kabiro bifitiye amahirwe menshi bifitiye umumaro cyane n'abantu mugishaka mu gifite imyaka mikeye abo rero ni mwe mugira amahirwe ku buryo muri ya myaka 40 na 50 muzaba mukiri abagabo rwose nyabagabo ibintu bigenda neza ubwo rero niyo mpamvu rero kuri Sigmund Freud Freud kwe yabivuze neza iyo wifata mu mabanga y'urugo hari ibintu byinshi bikuzanira ubwo nkuko nevaga no gukerereza ubusaza nukongera imyaka yo kubaho kandi uguwe neza unezerewe nukugira igikundiro kuva mbese umerewe neza ubuzima bwawe bwose ku buryo ushobora kuba ukurura nyine ikindi nugutarwara indwara zifata mu myanya myibarukiro kuko irakora neza nyine kwifata rero mu gihe gitoye gishoboka bikuzanira ibindi ariko se ingaruka noneho rero zo kwifata kwifata nibura umunsi umwe cyangwa se ibiri nangaruka bitera ariko none iyo wifashe ibyumweru bibiri ikintu cya mbere igipimo cy'ubwoba no gutigirira icyizere birazamuka kubera yuko uriya musemburo wa oxytocine na endorphine ari byo bituma umuntu agira igikundiro urukundo rugakomeza amabanga rugakorwa neza biba itagikorwa iragabanuka mu gukorwa kwayo ubwo rero iyo misemburo ni ngombwa kugira ngo amabanga y'urugo akorwe neza nanone ikindi umuntu iyo umaze ibyumweru bibiri n'amabanga y'urugo warumenyera amabanga y'urugo ubasha gutangira kubura ibitotsi ubasha gutangira nanone kugira gute kurwara umutwe mu byumweru bibiri byonyine ikindi noneho rero iyo wifashe mu gihe cy'ukwezi kose imikorere y'ubwonko irahindagurika kubera yuko rero imbaraga zawe zose ziba zagiye mu bindi ubwonko bugira imbaraga mu gukora ibindi byose ariko zitakaza imbaraga zo gukora amabanga y'urugo ubwo rero nanone ni ngombwa rero yuko mubasha guha agaciro iki kintu ukwezi kose iyo kwashize urukundo hagati y'abashakanye ruhita gutangira gukubitwa rukayoyoka noneho rero ugasigara utekereza uwo muntu muri kumwe nk'igikoresho cyo kibyara inyungu z'amafaranga cyangwa n'ibindi ntabwo uba ukimuha agaciro nk'umugabo cyangwa se nk'umugore wawe urukundo nyine ruba rwagiye ya misemburo yose ibitagikorwa ya oxytocine ndetse na za serotonine na za endorphine byose ntabwo bikorwa niyo mpamvu rero kumara ukwezi udakora amabanga y'urugo kandi uri kumwe n'umutware wawe uri kumwe n'umufasha wawe ni ikibazo gikomeye cyane nyuma y'amezi abiri rero urimo kwifata hari ibintu bizaho nanone ubudahangarwa bw'umubiri butangira gukorwaho rero ugatangira kurwaragura indwara nyinshi cyane kuko abasirikare b'umubiri bagenda bapfa ntihakorwe abandi ubwo rero iyo wifata cyane bikuzanira izo ngaruka zose ubwo rero ni ngombwa rero yuko uha agaciro noneho rero nyuma y'amezi atatu wifashe imyanya myibarukiro yose itangira gucika intege nibwo rero urumva rero yuko nk'abadamu rwose bari mu gihe cya perimenopause cyangwa se mu gihe cya menopause noneho ibi bibazo birenze cyane nibwo uzabona bya bimenyetso twavuze kuri menopause na perimenopause biza ubushyuhe bwinshi umutwe udakira ibyo bintu bitangira noneho kuba bigaragara cyane imyanya noneho iragabanuka nibwo umuntu atangira mu gihe cy'amezi atatu
urebye nabi atrophy vaginale uhita uyigira ndetse n'imyanya myibarikirogabo nayo ikagabanuka imbone igishimo kagatangira kaba gatoya imisemburo yose irekera gukorwa igena amabanga y'urugo rero yashize amezi atandatu none niko kibazo kiba gikomeye niko none utagira kuba umugore w'umagaye cyane mu myanya y'ibanga ku bagabo rero nabo batangira kubona za kanseri za prostate amezi atandatu urumva ko ari menshi nanone abagore bagira ibibyimba mu mabere bakagira ibibyimba muri za nyababyeyi yariyo twita uterus kandi bagatangira kugira umubyibuho ukabije ubwo rero bagatangira kurwara ya ndwara yo kwibagirwa ibi bintu rero numva yuko ari ibibazo bikomeye cyane mu byibuka neza yuko mu byigisho nigishije gukora amabanga y'urugo umuntu atwika kalori zigera kuri 5 mu munota kandi nanone nko ku bagabo igitonyanga kimwe cya superme cyangwa se amatemba buzi asohoka mu gihe cya ejaculation mu gihe cyo gusoza igikorwa kiba kingana n'ibitonyanga 50 bya maraso nanone igitonyanga kimwe nanone cya superme kikangana n'ibitonyanga 40 by'imisokoro yo mu rutirigongo cyangwa se miliya misokoro nyine iba iri mu rutirigongo ubwo rero bivuze neza yuko rero nzanye iki kubwira abantu mukunda gukora amabanga ariko kenshi cyane gatatu ku munsi cyangwa kane ku munsi mwaba murimo kwiyica nanone mwaba murimo kwiyangiza kubera yuko rero niba utakaza biriya bitonyanga by'amaraso twagereranyije reba superime yose iba iri busohoke noneho rero umenye amaraso wenda waba utakaje cyangwa n'uriya musokoro waba uno gupfusha ubusa ni byiza rero yuko mugira gute muha agaciro ibintu byo guha amabanga y'urugo agaciro mukayakora muri gahunda nubwo byaba ari rimwe mu minsi ibiri cyangwa se rimwe gusa ku munsi hari abantu bagira gahunda yo gukora amatura 2-3-5 mu ijoro rimwe murimo kwiyagiza ibaze rero maze icyumweru ukora ibyo bintu biba atari byo ubwo rero nshuti zanjye ibi ni byo bintu nabonye bibasha kwangiza mu gihe umuntu yifashe gukora amabanga y'urugo noneho rero mu gihe wifashe cyangwa se ukanabireka burundu kuko twabibonye bizana ingaruka zikomeye cyane arizo nongeye gusubiramo ahangaha rero wabigenza ute mu gihe rero ufite kuba wifata kenshi cyangwa se wanahagaritse amabanga y'urugo ikintu cyambere ugomba kuba ukora ni ukumenyera gukora siporo y'umubiri wose ikoresha ibice byo hasi ukayikora ikindi noneho ni ukurya imirire mbona mbigisha imirire murya ikazamura imisemburo ikanayiringaniza ubwo rero biriya ibyo byose imboga z'amoko yose mbisi imbuto z'amoko yose zose mukabasha kuzikoresha mukirinda ibiribwa bikize ku mavuta cyane ariya mavuta mabi ibikize ku ukomoka ku nyamaswa kose ibyo bintu nimubireka amasukari mukayahagarika mugakoresha ibintu by'ingirakamaro ibyatsi ngenda mbereka mubasha gukoresha bisimbura ibyayi rwose ibi bintu mushobora guhangana nabyo rero nta bwoba buhari nimbuzi neza yuko ufite ikibazo cy'uko udafite uwo muri kumwe rero jya neza mu gihe uba utarabona uwundi imyanya yawe yibanga ukomeze uyibungabunge none ukomeze kugira imbaraga iyo misemburo rero iyo urya neza iba isinziriye igihe kigeze rero igihe cyo gukabuka kigeze irakabuka ibintu bikagenda neza rero iyi niyo makuru nabonye basha kubasangiza ese yakintu kibazo mwambaza niba mu byo ntavuze nyari cyangwa muri komeze niba uri mushya kuri icano kora like kora subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangira igigisho cyute n'abavandimwe igihe cyo kwara namwe nakubona ngiye dofate uwimbuke naho utaha muri video ikurikira bye bye.